Master P, respect man. Burya bisaza saza birabagora. Siko kubikora burya kwiriza riza n'uburyarya n'ababikuza kuza barabizira shira ubwenge kugiye isi sisoranyu ahazamuka niho hamanuka cuti shira ubwenge kugiye Si wowe wikoreye ibibazo by'isi uko biri kose harabari nyuma yawe Ibakubiswe bababaye biyobewe barumye gihwa bashavuye bashobewe Mukomere cyane ndabaramukirira umukunzi wanyu mako ndagarutse rero ndagarutse ngo tuganire kubera ko akanya nihanye ndabona gashoboka ndabona ko bishoboka ko dushobora kuganira minota mike cyane murabizi ko ntabwo mbatindira cyane ariko kandi ngo nihagire ugutesha igihe ikindi ngo ishyira ubwenge ku gihe ikindi ntabwo nzi ko nabivuga ariko rero uyu mugabo aravuga ko uko waruha kose ntabwo wageza kukakavuna kumuruho wakavuna ngo kavuna rero yararushye cyane we yirukiye ubusa ariko kandi twebwe ntabwo turi kwirikira ubusa ntabwo turi kubarizwa ubusa ibyo twirukaho nuko tuzabibona muri make rero reka dutangire kandi kongeze nakazi kigatoya kugira ngo nyine tubone uko tumira amate ubundi dukomeze Mwihangane rero mwihangane burya nkunda umuziki kandi nkunda kuwutega amatwi hagati aho ngaho rero reka tuganire kandi twumva nako kazi kimurantunga hari abantu bidashimisha ariko kandi mujye munyihanganya nanjye duhurize mu hagati kugira ngo buri wese aryoherwe ku ruhande rwe nkuko twaraye tuganiriye rero hari amajambo naraye mbabwiye kandi mbabwira umukoro hari abantu batangiye kunyandikira bambwira ati makoko uduhaye akazi gakomeye ibi bintu birashoboka ati turabizi neza ko FPR yica abantu buri munsi ntariko kugira ngo tugere aho igikorwa cyabere nyirizina biratugora nti kandi abo dusaba makuru nabo hari igihe usanga nyine bashatse kwikundwa akaza cyangwa bafite umunwa muremure nk'umunoni bakaba badutanga ati none tubigire gute iki ni ikibazo nabonye gikomeye cyane kubera ko niba uwiciwe akomeje gushima ko bamuhaye umurambo
kugutwara umuntu muzima ubundi ugashimishwa nuko baguhaye umurambo urumva ko nyine igihugu cyarapfuye nta gikiriho ariko kandi nta rwitwazo rero kubera ko hari giye abantu bavuga ngo ntabwo amakuru yo mu Rwanda ngo ntituyazi byabitangaje rero niba umuntu yicaye mu Rwanda yemako akaba ari gitangira kumubwira ati genda ibunaka urebe umuntu uyu n'uyu uwahiciwe ubaza abantu abo wizeye bakubwire uyu muntu uyu n'uyu yari yishwe yicwa na polisi uyu yishwe yagirizwa ko ari ibandi cyangwa se yiba abantu cyangwa se yagirizwa ko acuruza inzoga zitemewe uyu yagirizwa ko avugana n'abanzi b'igihugu ari babandi nyine baharanira demokarasi bamako uyu yarishwe bavuga ko yagombye gutoroka ukasanga umuntu ntabyaze ariko si bose bamwe muri bo mu by'ukuri bateye intambwe barambwira ati yewe abantu 20 nshobora kubabona ntariko 50 biraza kungora bivanye n'uburyo na mikoro ibyo byose ndabyumva nkuko nabibabwiye rero ntabwo ari ikintu gisaba ngo kakanya ngo uhite wirukanka ahubwo itonde tekereza ndabikora gute ndabigenza gute uburyo mfite bungana gute nizihe nzira nshobora gukoresha ushobora no kwiyambaza itangazamakuru harabagiye batara amakuru benayo bakavuga bati aha ngaha byagenze uku byabaye uku nkanje mako nshobora kubara abantu batari munsi ya 30 ndahangaha nicaye kubaro mbisaba ngo abene gihugu bari bo babikora nuko ari bya bintu byo kwanga ngo nurukurukuru bari abarwanya igihugu ariko ntabwo ari igikorwa gikomeye icara hasi utuze unywa amazi utekereze neza ubundi abo bantu uraza kubatora ni ibintu byoroshye isi yarabyoroheje ikindi kuri wabandi bafite za telefone ngendanwa biroroshye cyane ayo makuru ushobora gushyiramo amajambo make cyane y'urufunguzo ubundi ukabushaho nko gushyiramo amajambo avuga ngo umuntu yishwe ibunaka umugore yishwe umugabo ivyo birakorohereza ni amajambo y'urufunguzo ushobora kwinjira nko muri reka mbakopeze ushobora nko kwinjira muri tuvuge muri nko mu karere runaka ukavuga ngo umuntu yishwe mu karere runaka icyo gihe uhita ubona uko amakuru yagiye agenda abo bantu ibyo bintu gende ibyo mbabwira umwanya numbana muto ariko ntabwo bingoye kugira ngo mbe nabona abo bantu amakuru yose mbabwira na hafi ya yose yarabonetse hari nabandi bagiye bicwa rero ntibivugwe ibyo ngivyo rero ndagira ngo icyo tukimukeho uyu munsi rero reka tuduge ku ijambo kandi ndatevye naho harabanye yamiriza ati makoko ikirundi kiri kuganza ntabwo ari ikirundi iki ni ikirundi n'ikindi kinyarwanda buriya ngo byahoze ari urundi rwanda ntabwo ahubwo ari ikirundi n'ikindi kinyarwanda ubwo rero ibyo binyarwanda byose mutegezwa kubimenya mukabishyira ku mitima yanyu no ku rurimi rwanyu kubera ko turi bamwe twese turi bamwe ariko kandi ndabona ko ikinyarwanda kiri kugaruka gato gatoya kandi ibintu byose bizatungana ntimugire ikibazo ntimugire ingorane reka rero nduge ku ijambo ry'uyu munsi ijambo rigira ruti mucyayenge barakora nk'abazi neza ko Kagame Paul nawe bakamuvuga nk'uriho 100% nk'uwo bahoranye ibi ngibi nivyo mpora mbabwira ko abanyepolitike baragoye kubera ko imikorere yabo ntabwo n'imibare murantunga babandi nkopeza aka karirimbo ka Neo Bosco muzi neza ko na murumuna wiwe nawe yishwe murabizi neza uburyo bamuteye imuhira ababyeyi biwe barabivuze iyo makuru yose nk'ibi ngibi ni ibintu byoroshye cyane kuva ngo amazina mwayabuze oya nimuhaguruke mukore ubwo rero nari nsimbye kugira ngo nkopeze abandi bavuga ngo abantu amaze ntayo babona ariko uyu muririmbyi nyine Neo Bosco murabizi byabereye wabo murabizi neza aho ndabakopeje hanyuma rero ivyo abanyepolitike batubwira akenshi cyane usanga ari biharuro akenshi hari igihe abanyepolitike bakora niba mubizi neza mu ishuri mwizemo hariho abana bashimishwaga no kuba aba mbere gusa kumva ari uwa mbere naho yarara abroke ibintu akirirwa bibroke ariko akazaba uwa mbere ibyo biramushimishije nubwo yabatabyumva ariko apfa kuba yabisubije gusa
harabantu n'abanyepolitike niko bameza abanyepolitike nabo burya bararushanwa avuga ati jewe ngomba kwegukana iyi nsinzi ngomba kuba uwa mbere hari nabandi ro babikorera kubera gukunda igihugu harabandi babikorera ko bumva ari umuhamagaro wabo hari nabandi babikorera mwambonye ibyo rero ku banyepolitike ntibizabaca intege ahubwo igikuru reba umunyepolitike icyagamije n'amajambo yiwe kandi bashobora no kubyigana nyine ari batatu bane batanu bose bafite uwo muhamagaro ariko habategerezwa kubonekamo umwe murabizi neza rero ko kuvaho urupfu rwa Kizito rutangarijwe mu nyuma gato niho hatangajwe urupfu rutavuzweho rumwe na benshi ko Kagame Paul yahwereye muri abo ngabo babivuze nkaba ndimo kandi nkaba mbyemanga bivana n'ibikorwa bigaragara abandi nabo bakavuga ati Paul Kagame twebwe twamwiboneye ariho arakomeye arahema ivyo ngivyo ntabwo tugomba kubipfa ahubwo icyo tureba no kureba ngo mbega kuva mbere yaho kuva uwo munsi usubira inyuma ibikorwa bya Paul Kagame ingendo ziwe amajambo yiwe amadiskuru yiwe n'ibikorwa byiwe byabaga byifashe gute aho niho rero uhita ufata cyagipimisho ukareba ukabona uko ibintu usubira inyuma byagenze noneho ukavana icyo gihe uzamura utera imbere ukareba uko ibintu biri kugenda ahangaha nababwiza ukuri ko bose ntibahuza kuri ariko mu bikorwa bose baremeza ko Paul Kagame yapfuye ibyo mbabwiza ukuri naba ngaba bavuga ko Paul Kagame ariho ahema akomeye ibikorwa byabo birabereka neza neza ko Paul Kagame ntawe hariho utunyoni hariho udukoko twitwa udusimbira hamwe ngo nitwo nahora numva batama bavuga ngo udusimbira hamwe ngo aho kamwe gasimbiye gusimbuka sinzi ko muvuga mu kinyarwanda gitomoye ngo dusimbira hamwe rero ngo twose tunganya umuvuduko tunganya ingufu tunganya n'intambuko aho kamwe gasimbutse metero zibiri nakandi ubwo ni zibiri nta zitatu urebye rero ibikorwa byose abanyepolitike biwacu bameze nk'udusimbira hamwe bose baganisha berekana neza ko wa mugabo w'ijunja ivogonyo wa mugabo w'intambi cyangwa se inkota imbugita yica abantu ko nta ukiriho abantu baravuga uko babibona bakavuga uko babyumva bakagendura imigambi itandukanye bivanye nuko bazi neza ko ayo makuru bayateye mu gutwi hariho ingero nyinshi cyane aka kanya mako aricara yamara kwicara ati muzi nibindi atejo ndaza kwitoza kuba umukuru w'igihugu iyo ndoto mako ntayo yigeze nta nubwo yigeza bitekereza mu mugambwe wiwe ariko birashika nyine yarangiza ati rekada ati nange rero uko byagenda kose ejo ndiyamamaza mako wa wundi mako nyine bugacya mwumva ngo nawe ngo yafunguye ishyaka ishyaka rya mako wenyine nakuru wa mako nyirakuru wa mako ari babiri ati nange nditoza ku mukuru w'igihugu ibyo biri kuva he ibyo biri kuva hehe biri guturuka hehe nuko abantu bafite kagakuru kandi barihweza neza ibiri ko bakavuga ati twebwe rero mu mategeko twebwe kandi kubera ko abantu benshi cyane batabyemera reka twebwe ntitwemere ko Kagame yahwereye ahubwo tuvuge ko Kagame ariho twitike mu kiza twemeza ko Kagame ariho kandi babone ko dutamutinya ahubwo twebwe turamanutse turakorotse tugiye gukora ibi n'ibi n'ibi ikindi kandi haraho bakubita ku gatima bakavuga ati muri ya nama yahamagawe yabuze bya Berionirae ni Gisovu nawe akabafasha yamara kubafasha leta idoro ku bintu byagenze ati kumbe wa muhimbere yafunza makofi reka je simvuge ko yahwereye ahubwo ngire gute nkore ibikogwa bigaragaza neza ko mpanganye n'umuntu kumbe bakanganye n'umuyaga mu bwenge bwanjye n'ibitekerezo byanjye ibyo bambwira byose kuri Kagame hari ibintu nshingiraho mvuga ko Kagame ntawe ntavuga ntakoma natekereza nta nubwo atambura cyangwa se ateri intambwe nta nubwo yiyegura ibyo impamvu mvuga ndabizi neza umunsi wa mbere nkibona idamanje avuga ibyo bintu bakamutera nkazantera hamwe za Tito nkareba ibyo bakoze naravuza ntibasha oya siko biri uko Kagame muzi mbere yari gukoresha inama yaguye
mpuza makungu ya East Africa akamushengeza mbere akamufukamisha mu bantu ibyo kuri Kagame mbimuziho neza ikindi numunsi baza na bideri bakamushyira imbere ya Michel ni Michel nde ni share Michel no muhungu we murantunga ku rwibutso hanyuma n'intore zikavuga atabakoze ikosa kweri uyu ntabwo ari perezida aho nahise mvana ya maso ndavuga ngo mbega ibyo nabonye n'abanye politike babibonye bamaze gukubitaho ijisho rero kuma video menshi cyane yagiye agaragara y'amatekinikano bagize ati twebwe rero Kagame yarapfuye mu bikorwa byacu ariko mu ngiro zacu Kagame mu byo tuvuga Kagame ariho arakomeye aho rero akabaromba bwira ngo mu byukuri mu cyayenge barakora neza bazi neza ko Kagame Polo yapfuye ariko kumunwa wabo bari vugira neza ko Polo Kagame ariho akomeye mbere akora ibikora inka mu byukuri urebye akavuyo kari mu gihugu urebye uko abanyagihugu bahagurutse urebye ibiri kubera mu gihugu ntabwo bavuga ko kirya gihugu gifite umuperezida iryo jambo ndihagazeho kandi nzarye manga byaba ari byo rero mu byukuri Kagame Paul yabafite urubanza rukomeye cyane usibye ko mu byukuri urubanza azarubone harimwe n'abandi ngo kuri wa muzuko wabemera n'abatemera urubanza gwe niho ngwiteze ivyo ndi kubona binyereka neza ko igihugu cy'u Rwanda inkotanyi zakomeje kurwana n'umuzimu zakomeje kurwana no gwisha ikinyoma ariko uko tuzizi neza ibintu byaraziyangaranye iyo mbonye ibi kuba uko bafata abantu bafunga batamo na zantore zabo baba shumba babo abo bose mpita mbona neza ko hariho agahaze ubwo rero ndatinze kandi ndatindeganye nuko mu byo navuze hariho abanyandikiye bambwira ati hoye mako ko utubwira ibyakayumba nyamwasa ati bimeze gute ati wasubiye muri RNC ndagira ngo mbabwire ngo ibintu mugomba kwitega mu minsi iri imbere mugomba kubanza mukavana ibihato mu mutwe mukabanza mugakura ibintu byo kumva ko kuba udakunda umuntu cyangwa mudahuza bitavuga ko ibiba bigomba kuba ikindi kuba politike ari umukino w'amacenga ntibituma giye kuba Kayumba Nyamwasa mwagiriza ko ari umwicanye kuba ntamwemera nk'umuyobozi wanjye ntabwo bishobora kubuza imvu za politike cyangwa se ibikorwa bya politike gusohora kuba ibyo ntibibuza ahubwo ni gute muzabana n'uwo muntu ko byanze bikunze ntabwo twebwe duhindura ibitegizwa kubaho ikindi kandi banza wige ngo isano iri hagati yawe nabo bakayumba nyamwasa niyi leta y'u Rwanda irabahiga iramuhiga we icyo bamuhigira nuko afite amabanga yabo afite ibyo bapfuye aho ni umwanzi mukuru kubera ko ashobora gutuma abene gihugu bagira gute abene gihugu bagumuka bakamenya amabanga yabo kuko icyo bamuziza no gushyira amabanga hanze cyangwa se ibyo batumvikana wowe barakuziza uwuriwe barakuziza ko hari ibyo wabonye nawe ibyo byose rero kuri bose wowe bafiteho urubanza ariko ntibihindura ko mu mvo za politike bizashoboka ibyo ngivyo ntumve ko rero jewe mako ari kugira ngo nsegerereze umwanya oya nsegerereze kuramuka oya imana yonyine ninzigamye ariko kandi kuba impanuka igomba kuba ntivyatuma dufunga amaso ngo tutayibona kandi ituziye aho ndumva rero icyo naba ngisoje nkirangije mu majambo make rero murantunga kandi munyakire neza icyo nabasabye nuwo mukoro naho ubundi ibigaragara byose biratwereka neza ko abantu biteze impinduka kandi irahari ntabwo ari ibanga ntabwo ari kubeshya icyo ngicyo mucyumve ejo hirya yeje nababwiye ngo bamwe muri mwebwe mugiye kwigina mugiye gukora ibiro muvuga ati natwe turatashye iwacu kandi wa wundi yahora bahiga nawe ubu harageze ko ahigwa neza kandi agahigirwa mu kadeyi agashyirwa mu kadeyi kugira ngo ataza gutoroka murakoze rero mugira amahoro y'Imana yari umukunzi wanyu mako nimusigarane n'uyu muhungu abica bigacika yari yarabibonye na kare hose ubwo tuzasubira Imana niyongera akaryo bye azamuka niho amanuka cyo tishiro genye kugira